Yakini, ndagukunda, nari Cyane. nakumbuye. Yaki. Karame. Ine. Karame. Ine, Ine, Ine se, Ine. Sam arahari. Ine, umva nkubwire shamana, se kuki uba wankuye umutima? Nashakishije ahantu hose Yakini, ahantu hose nazengurutse namubuze. Nyine Sam. Nawe ubwira waraye ahantu hose, nawe nagushakishije. Ndakubajije, Sam arahari? Shambwira waraye. Ine, nagushakishije ahantu hose, nawe nakubuze. Ndarushye. Mani, mbwira, waraye hehe, eh? Ni birebire. Eh, shambwira, mbwira mani, waraye hehe? Basohotse nkanaruhuka. Mani, handi nakasemo hari. Wowe aho wakase ni hake. Uzi ahantu naraye? Mu bigori, mu bigori, mu bigori. Shobora benshi. Nabeshye, wari uri aha wiryamye. Nari nzi ko waraye hasi. Mva he, ahubwo antari ari hejuru. Mva nyine nkubwire. Yakini, Mani, uyambwira mani. Mani. Mani, mbwira bro, mbwira ma, asa uri sérieux? Wimvunagura ariko. Mani, mani wenda pfuye. Mani, banza umenye neza ko antari hejuru. Mani, mbwira, ndumva nagusoma bro, ndumva nagufata nkagutera baseka nkweke, mbabaye. Mani, uri sérieux? Mani, niyo mpamvu nkukunda, niyo mpamvu nkukunda. Mani, mbwira. Umva nyine nkubwire, nagenda muhiga. Umukwe hehe? Bunyereraho. Umukwe hehe? Namubonye, usanga bamukubise hano gutya, inyama zabaye umutuku. Oya, ntabwo bishoboka. Mani, mbwira, umukwe hehe? Umukwe hehe? Yanasanze aryamye ahantu gutya ku muhanda. Ari hehe? Nyine mva njye kukwereka. Sha, ndagukunda. Shanga. Inesi, ndagukunda. Mani, ndagukunda, mani, ndagukunda bro, ndagukunda. Waretse ukundusha. Mani bro, uwamuzanye? Waje nkajya. Wamuzanye? Mani, vayo nkwereka ariko. Twiruka, twiruke mani, twihute, uri kuntinza bro, uri kuntinza. Sama, Sama. Nakubwiye ngo yaje. Nyine ari hehe? Dore nguyu. Hese? Nguyu mani. Oh, Yaki, Yaki. Karame. Yaki. Karame. Yesu we, umeze neza? Ni gukumbuye Yaki we. Yaki, bite? Ni byiza. Amakuru? Ni meza. Umeze neza? Mm. Mana we, Yaki, nari Ndamuzanye. Yaki, nari mukumbuye, ntabwo wari unkumbuye, ntabwo wari unkumbuye. Samu se sari bumwe. Yaki ni wanjye. Yaki, umeze neza? Umeze neza? Amakuru? Ni meza. Umeze neza? Mm. Mbese Yaki, nari mukumbuye. Inesi yanguriye amata. Nise ko muri hano hanze? Ntabwo najya muzu, Samu yankubitiye. Samu yankubitiye. Inesi, Inesi, ubonye Yaki? Yaki ni wanjye. Yaki, uragarutse? Ni nakubuze. Yari yanze kwinjira mu nzu ngo Ndumva Samu nishimye. barahari. Yaki. Karame. Nari nkuko, kuki wagiye ukansiga? Nari nkukumbuye. Kuki wansize? Barankubise nyine, bansohora mu gipangu, Samu. Oh, tugende mu nzu. Inesi. Samu arankubitiye. Inesi, Inesi, cyakoze urakoze, nakubuze na Yakini. Oh, Yakini wanjye, tujye Ntabwo najya mu muzu, nzu. Samu arankubitira. Oya. Ntabwo najya. Ariko nari Samu nkukumbuye, nari nkukumbuye Yakini we. Cyane. Yakini, nari nkukumbuye. Cyane. Nari nkukumbuye cyane, nari nkukumbuye cyane. Yego. Mana. Numvaga nazongera kubona pe. Umva, tugende muri salo, tugende. Samu arankubita. Tujye muri salo. Samu yarambwiye ngo sinzongera kukubona. Oya, nta kibazo, tujye muri salo. Inesi. Eke, Inesi. Komeza urakariya kini wanjye. Karame. Yakini nkukumbuye, naragusengeraga. Yakini, ndagukunda, nari Cyane. nagukumbuye. Yaki. Karame. Ine. Karame. Ya myenda myiza kuri makeya ku biranguzo. Ndabakubita imyenda myiza y'icyangwe ku kiranguzo. Ndimo ndasubiza, ndimo ndateza. Ya myenda. Masha. Ikibina yabuze, ndimo ndateza ikibina. Ay, ikibina. Muragura. Amaye nka data. Monica. Meze bite? Yego ko mana yanjye. Se Komera ni wowe? cyane. Mana yanjye. Ese nawe usigaye uza muri zino quartier zanjye? Ii, ntabwo wari Cyabanye ubizi rero se? bamazeho. Yego mana, ntabwo natwara da. Hari imyenda ufite na sha. Ndabona Ibaro se y'uyu atari munsi myiza. rero, reba akantu nakuyemo. Aha. Iyi ni 525 ntabwo bikunda. Irusha iyanjye se? Irusha iyanjye. Ako nawe wayizanye. Ako ni utw'abakobwa wowe. Tw'abakobwa gusa. Akabasha barayaguha. Hano hantu umeze neza, uraryoshye. Cyane rwose. Ako nawe mfite amajampa anateye ubwoba. Nanjye ubwanjye ndi kuyatekereza, ubwoba bukanyica. Yewe nawe Reba ndabona ari nk'iyi ngiyi. meza da. Tama inoti ya 50, sa 50 siba yawe. Ibipangu ni by'abakire tujya tubiba. Barayaguha da. Ibipangu Ndabona ni ari bya boss. nziza kabisa. Ni ukubahikinyiwe. Umeze uteze. Ni fresh kabisa, ni ibisanzwe, ariko urabona ko kutambaza impamvu ufite vibe nk'izi ngizi najyaga nzigera. Ahubwo ndabona zidasanzwe. Ndabona zidasanzwe kabisa. Ndi mu rukundo. Yego mana. Umuntu nkawe umeze gutyo. Umuntu nkawe. Cyiza nuko wongeyeho umuntu. Yego mana yanjye. Aha. Ndi mu rukundo. Uri mu rukundo se nande mana? Jenny, Jenny, Jenny. Ngaho. Ngaho. Kumutekereza. Cyakoze abasazi baragwira. Ubu se nkaho koko. Eh? Jenny? Jenny usi ni uwaye? Umukobwa mwiza mu rupangu hariya ruguru. Yego mana. Umukobwa mu bakire. Ngo iki? Bafite inoti. Ehe, ndogo ndogo Afite ndogo isura ndogo. nziza. Ndogo ndogo Afite ndogo ndogo. ikibuno we, Yesu we. Ewe. Aha. Reba ndogo, ndi kumwe n'icyana cyo mu bakire. Ariko reka mbanze nanakikwereka. Wamubonye? Yego mana yanjye. Wamubonye umwana, areba ikibuno afite sha. Yewe namubonye. Reba mu maso, reba isuka ahagaze. Reba ibintebe yicayemo. Urazi guhinda? Reba n'aka gafoto, reba n'aka ngakano ku gipangu cy'iwabo. Reka. Eh? Umukobwa mwiza nk'uyu se wamukurahe wowe? Kandi ubona amufite. Eka. Mana we, Jenny wangu we. Sha ndamukunda nkabura ukuntu mbigenza. Ahubwo bo barakujyanye, ntusigaye. Banjyana hehe? Barakujyanye. Nawe arankunda. Reka. Ariko ikintu atahazi ntabwo azi ko ndi umuzunguzayi. Uwo barakujyanye mu mbobo, mu mbobo. Azi ko ndi boss. Nzasigara nzunguza hano njyenyine, Oya. ahubwo uri aho uri mu mandazi. Ibintu byo kuba nabireke. Reka. Wimbanira, ahubwo uvuga ati félicitation. Félicitation yose y'iki? Urabona ukwiriye uwo mukobwa w'umuntu Urabona se w'umuzunguzayi? umwiriye wowe? Aha. Urabona njye nakwemera se? Akwiriye umusore w'umukire. Nyine se sindi umukire? Ehe, azi ko uri umuzunguzayi se? Umuzunguzayi se simbona amafaranga nyine nuko nzunguza? Nzaba mbarirwa. Ariko reka nkubwire, nzashaka uburyo bwose atazamenya ko ndi umuzunguzayi. Nzajya ngenda mu ibaro, urumva? Nanjye nzaba ndeza. Nkuremo icyango cyiza, nyambare nyambare ngende murebe, ubundi nimugoroba ngende nyigurishe. Nazajya mbona nagiye nahinduranya, ndavuga ati bosi. Atazi ko uri umuzunguzayi wa Bosi, la patron de la capitale. Eka. Nuko nkuko Ntazi ko imihanda yose wajagajiraze wayimaze, eh? Azi ko uri umuzunguzayi nyine tu. Ndamureba simuhaga. Eka. Aswari nawe uvugishwe, nawe uri umukobwa, nawe murebe. Ahubwo nuko atabizi ko uri umuzunguzayi. Nawangiriye ishyari ntabwo nana wanangiye inama. Nzaba mbarirwa, mbabarira, nzaba mbarirwa. None umva se. Se nkawe koko. Reka duhige amafaranga, reka duhige amafaranga, ibi tubyihorere, ibi tubyihorere. Kanigendera, ubwo nzaba ndeba ibyawe pe, nanjye ndategereje. Yenda ucuruza ayo majipo, nanjye ndacuruza n'amajampa. Ariko hararuguru abakiriya b'abakozi bo mu rugo uretse Sawa. kuriya kubabona sibyo? Kagende. Imyenda myiza kuri make, imyenda myiza. Nese ngo ni uko. Nuko nyine ubwo uruva cya gihe mwe mwari uwo wari uri mu nzu, urumva, noneho nari nicaranye na Ines mu ntebe hanze, abaraje. Noneho njye ntabwo nari muzi, ko nabonaga mbona ibisatsi, mbona nyine nkabona ameze nyine ko njye ntabwo menyereye kubona abantu bambaye bameze kuriya b'imisatsi b'abahungu. Noneho ntangira kumubwira ngo naze hano nyine mbona ko hari nk'ikirara. Ehe, ngiye kumva numva arahamagaye. None yajya ahamagara nkagira ngo Ines ni chéri we, ko yahamagaraga Ines. Ngo Ines, Ines, njya avuga ngo Ines buriya ni chéri we. Ngiye kumva numva arankubise, nagiye kumva numva nyine imitsi yaha n'iyaha byose ntabwo bikora. Anikubise hasi. Kumva numva nkubise ingumi ya. Numva nyongeye ya. Noneho njye nari nzi ko namwe muri buze mukantabara. Ngiye kubona mbona namwe muraje musubira mwirukanka. Baba we. Gusa nahise numva mbabaye. Gusa ntarebe kumva ngiye biriya ntago tunabyihorere. Njye nari nkukumbuye Kim. Nari nkukumbuye kandi cyane. Nari mpfuye birangiye. Oya byo byihorere. Njye byo byihorere. Ukuntu ariko yankubitaga. Njye ngibyo byihorere. Njye nuko nari nkukumbuye. None se njye ntabwo wigeze unkumbura. Ntuzi nari mfite umutima wo gutekereza. Nta n'akantu na kamwe wigeze untekerezaho. Yankubise umugera aransohora niruka. Arambwira ngo suzonye no kureba hano. Ngira gutyo. None mba ndirukanse. Njyewe nari nkukumbuye. Cyane? Nkukumbuye cyane. Uzi ko nanakurotaga. Yego. Njye nta nubwo nari nararyamye ahantu sha hari ibikoko. Ako na byatanze. Numvaga ameze nabi. None urazamuka ahantu gutya kwikona. Nkasemura n'igihungu cy'ikirara. Shaka iwe ntabwo wabyumva ibibazo umaze iminsi mfite. Njyewe se? Ibaze ko nendaga gusara kubera wowe, kubera kugukumbura. Njyewe ahubwo nasigaye nibaza. Navuze ati ubwo nkubise gutya. Navuze ati namwe birarangiye. Shanye nafite agahinda navuga ati ubu yo. Njyewe nendaga gusara nako narasaze kubera wowe. Yego. Nukuri naragenda gukumbura cyane. Mbura amahoro, mbura nyine kurya birananira, ibintu byose birananira. Yego. Shange nanjye nagiye ntekereza navuga ati ubu nyine nakundi karabaye. Ariko nagiye mfite agahinda. Kubera ukuntu bari bankubise, nyine narababaraga ariko nkavuga ngo nubundi namwe ntago biri bubagwa amahoro. Njye nukuri pe. Agabana abandi ibibazo mbatayemo. Ndavuga nakundi. Njyewe uri kumva. Njye naragiye mbura amahoro. Kurya birananira, kunywa birananira, najya kuryama mu bitekerezo hakazamo wowe gusa. Nijoro? Naragukumburaga. Nijoro? Yewe? Njye shange ntago nari ndyamye noneho. Nubwo ugize unkumbura. Mu bihuru. Ntago natekerezaga, ahubwo navugaga ngo namwe barabakubita. Nta kindi. Umva kitubyihorere njye nayo nkukumbuye pe. Cyane? Urumva umeze nabi? Nubwo ndumva nishimye. Urumva wishimye? Mbese ndeba mu maso. Kiba nanjye ndumva nishimye. Reba hano. Ariko none ikosa nazo nyagukora. Ikosa ryo kwanga kurya. Cyane aragiye inzara iranyica, nari nanze kurya mvuga ngo ndaza kurya rimwe nijoro. Ese urashonje? Inzara iranyica. Urashonje se? Oya ubwo ndumva nta kibazo. Ariko nararahiye ngo sinzongera kwanga kurya. Umva no kwanga kurya mu gihe ubonye ibiryo. Ntabwo nzongera gukora iryo kosa. Inzara iranyishe, imbeho iranyica, none nambaye ibirenge n'ukuntu bari bamaze kunkubita, sha numva ndababaye. So gusa nari nkumbuye. Ariko urumva urukumbuzi rushize. Urumva ukinkumbuye? Ntuzongere kunsiga. Nose ninjye nagusize ko bari bankubise, baba banyirukanganye. Kuki wagiye? Nyine izamu yarankubise arambwira ngo sinzagaruke hano, ngo sinzongere kureba. Oya wari kwihisha ukaza kugaruka. Ni yaranyirukanganye ahubwo nari nzi ko agiye kubwira baba bantu bakankurikira cyangwa imuka. Gusa ndabona uko biri base. Urumva urabona se ubu ngubu ubwo ndumva hano nangiye koroherwa. Ndumva nta kibazo uko biri. Ariko ndakanda gutya nkabyumva. Sure. Na gutya mu gatuza. Nkahita numva ahandi hose nababaraga hano gutya. Aha ngaha. Aha. Urimo kugira cyane. Aho. Uko polisi byo. Ariko ndaza gukira none. Ako ntago nzongera. Nendazi kubigufashamo kubwo kumera neza kwawe. Yego. Vugisha ukuri. Warambwiye ngo uzangurira imyenda. Nzayikugurira. Nzahita ndeka kwambara iyi myenda. Nzayikugurira. Ndaza kuyimesa. Business imeze neza. Meze neza n'utuntu ndi kureba hano. Mise wanyeretse. Reka tureke ibyo ngibyo. Nese Inese. Yakini wamukuye he? Wari uzi ahari? Ariko nawe Yaki wamfashije guseka. Ngo nagukuye hera. Cyangwa wari uzi ahari nyine murabipanga murabatereka twigendere. Yaki njye nawe nzi aho uri. Nyese wamukuye he? Zundi uri kubitubariza iki? Icyambere twamubonye tugomba gushima Imana tugati Imana wakoze Yakini yagarutse. Cyakoze Imana niyo gushimirwa yonyine. Nose ibyo ngibyo kuki? Oya Inesi gusa nsobanurira. Wari uzari? Wamukuye? Ko wari witurije se uri ahangaha wari kumenya ibyo ngewe ibyo nari ndimo nawe urabizi uri kumva. Ako nsobanurira. Yakini wamukuye. Wari uzahari ariko. Wari uzahari sibyo? Nese waramukuye he? Asiko wagira ngo uri maneko. Ako nyine wari uzahari sibyo? Ntabwo nari mazi naramushatse. Ako Jenny reka nkubwire. Ine reka nkubwire sibyo? Warakoze Imana iguha umugisha ni ukuri kw'Imana. Ahantu wankuye n'ukuntu bari batangiye kunyataka bankubita bamugaje, Imana iguha inzara yanyishe nabuze aho ndara. Umva Jenny, Yakini naguze umugati do wose yarawuriye arawumara. Sha mfite inzara bankubise. Ntabwo ibyo nabyumva ariko ndikumva mwarabipanze. Unyumvira ariko nyine wari uzahari asembuye. Nari mazi se nari buhabwirwe n'iki? Uzi ko nari meze? Icyo numvamo ni uko navuye hano Sama amaze kunkubita. Ngeze mu nzira mbabara winzana Sama mu matwi mbabarira. Okay nyine reka. So uri kugarura ibyo bintu kandi twagakwiye kuba turi kugira ngo nsobanurire. Nyine ngereka nkubwire kuntu byagenze. Sibyo urumva nuko ndagenda ngiye baranyataka mu nzira ndimo gushaka aho kurara mpura n'igisambo kiba kiramfashe baransaka gwishe nijoro none ahantu udafite n'umuntu wabaza kandi ndimo kubigusobanurira ahantu udafite no gutaka none bari banjugunye muri ruhurura. Yagiye kunjugunya muri ruhurura kirambwira ngo ndahitamo ibintu bibiri nemere kijye kimbura umogi njye kurucuruza urumva ngo none nyizaniye amafaranga ngo kandi ngo nibamfata mvuge ngo naho nyizi ngo mvuge ko nta naho nakibonye uhitamo none najya mbihakana kikankubita none aho cyankubita kigasubizaho bankubise n'ubundi nasanzemo hano gutya do nanabyimbya inyama zabaye umutuku none najya mvuga nambwa basi mbabarira ureka kunkubita mu nda kwinginze nongera nakibwa basi mbari ndeke mfukame ngo urampfukamira ngo ngende Imana najya kumva ngumva ingume mu nda nge narahuritse bari kukuyereka bari kugukubita ibipfunsi bari none cyamaze kunkubita kirambwira ngo genda kandi uvuge ko utambonye tekereza umuntu kugukubita umurira aranakubwira ngo ugende uvuge ko utambonye none nawe ari kumbaza none najya nekereza nkibaza se ubu none nase nekereza navuga ngo ubu se navuga ngo ubugeni byanga bikunda nabo bari mu byago Inesi byanga bikunda biri navuga nakora nta kintu cyo gukora sinyaje kureba mpita ngenda sha Ine warakoze Imana iguha umugisha Ine kuba waraje kundeba ni ukuri pe Imana iguha umugisha ntari pe reka nkubwire kera nyigira ababyeyi sibyo mama yarambwiye ngo umuntu nakugirira neza nyine reka ngusobanurire. Ngo umuntu nakugirira neza akagutabara, uzamukunde, nawe uzamuha urukundo. Ine, warakoze, ndagukunda. Warakoze kuva uriya munsi nahise nkukunda. Wankoreye ikintu cyiza cyane, ntabwo nzabyibagirwa pe. Nyine wari ubabaye, noneho ukuntu nasanze Uretse uryamye. gato, uretse gato, uretse Ibiki gato. n'ibiki. Uvuze? Ines yangiriye neza. Ngura? Uzi umuntu ugukura hariya hantu? Nyine ngo ugira ute? Yahise ankunda. Mama yarambwiye ngo umuntu uzagutabara akagukura ahantu hakomeye, akagutabara mu gihe gikomeye, uzamukunde. None ushatse kuvuga iki? Kuva uriya munsi, Ine, Imana ijya iguha umugisha. Kuva uriya munsi nahise nkunda Ines. Wese? Ines nahise mukunda, yankoreye ikintu Uretse cyiza. gato, wese ukunda nde? Yahise Uzi ko ankunda. bigize intambara. Ongera umusubiremo, wahise? Ndakubwiye ngo Ines ibintu yankoreye byatumye mpita mukunda. Man, mwe muretse gato, muri kumvanga bro. Wese ukunda nde? Nakubwiye ngo Ines ibintu yankoreye. Ubigize, eh, ubigize. Ntuzi ko bigize intambara. Wowe na Ines, wese umukunda? Nyine ibintu yankoreye n'ahantu Bro, yankoreye. Ines wese umukunda? Reka, wese ukunda Ines? Njye niko bigize Yahise intambara. ankunda. Wese ukunda Ines? Yahise Nakubwiye ngo ibintu yankoreye n'ibintu mama Mbese naragukore? yambwiye. Ni bitoya? Ntabwo ari bito. Wese ukunda Ines? Ntuzi ko bigize Nyine intambara. wese ukunda Ines? Ntuzi hari ikibazo kirimo. Okay, nari mukomeze mukundane. Jenny, Jenny. Ntuzabaye iki? Ntuzi ko umunye yivumbuye agahita agenda? Uriya nawe asigaye agira udukoryo. Kandi abirakariyemo n'aha, dore yari atangiye gutonga, wabonaga ko bimubabaje. Mbese uramuyobewe ko ajya yirakaza, arakazwa n'ubusura? Ntuzi ubu ikintu uvuze kibi ni ikihe? Amaguru kamere. Yo kumureba. Kandebe ibyo ari byo. Yewe. Ines, Ines, ushaka kumenya impamvu Ekini yavuze ngo aragukunda? Wakumuhaye iki? Mwakoze iki? Nihe mpamvu yabiteye? Kandi Ines, mumbabarire man, ntundakaze, urabizi ntundakaze. Nihe mpamvu? Nshaka kumenya nihe mpamvu Yakini yavuze ngo aragukunda. Uri kumva? Umbwire iyo mpamvu, umbwire wamuhaye iki, mwakoze ibiki. Nasi niyo mpamvu itumye uva muri salo? Sha, Ines, man, ukaza mbwira. ukicara hano mu cyumba? Man, wambwiye bro. Nyine nicyo gitumye uza kwigunga aha ngaha. Ines, wambwiye. Reka nkubwire. Nyine niyihe mpamvu? Nyine banza wumve nkubwire impamvu. Nanjye sinzi impamvu abivuze, wasanga yari kunshimira. Nyine Kuko wabyumvise. mwakoze ibiki? By'iki se? Ko njye nagiye kumushaka, urumva, nagiye kumushaka nsanga aryamye ahantu. Umushakira iki se? Eh, nari Niyo kumureka mpamvu nyine. akagenda se? Niyo mpamvu se? Nyine njye nari kumureka akagenda. Niba twaremeye gufasha umuntu, tumufashe kugeza abonye nawe uko yifasha. Naragiye, urumva, naragiye nsanga aryamye ku muhanda, turarana hanze ahantu mu bigori, urumva, mu gisambu. Man, nose we ni hehe? Ni gute atanshimira? Ines, ni iki mwakoze? Ntacyo. Muri iryo joro mwakoze iki? Ntacyo. Ku buryo asigaye avuga ngo Ines, agatinyuka akabivuga, noneho ngiye mari. Nose reka nkubaze, wumvisha atavuga ngo mama we Bwamujyane. yara Bwamujyane, mujyane. Hehe se? Nyine mujyane, mukundane. Nyine reka Man, nawe uzi ukuri, nawe uzi ukuri, nawe uzi ukuri. Rero nawe sinzi ikibazo. Nawe uzi ukuri man, Ubanza niwe umemukiye. warasaze burundu. Bwamukundane, mujyane, sibyo? Nkundana nanjye se? Ngiye Mwarashimanye. nkundana nawe? Nyine ngiye nkundana nawe? Mwarashimanye. Man, nasanze bamukubitaguye, mu mbavu habaye umutuku, ashonje, urumva, mwitaho, mushakira ibyo kurya, aribwo Man, uretse namuzanaga. kuntera agahinda bro. Urumva, njye ushaka bigende gute? Ines, reka nkubwire, sibyo? Ines, reka nkubwire, urabizi Yakini arabigusobanuriye. Mubwira ukuntu mukunda, sibyo? Mubwira uburyo mwiyumvamo, ibintu byose ndabikubwira, kandi nawe urabizi ndamukunda, sibyo? Urabizi ndamukunda Yakini, sibyo? Uranabizi no kuruta uko njye mbizi. Nyine banza. Kandi ndamukunda, urabizi. Nyine banza Urabizi. unyumve. Jenny, nyumva. Ni wowe ushaka kumpemukira, ni wowe uri kumpemukira, ni wowe uri gutuma ndira no marira angana gutya, ni wowe. Wagiye wihangana basi, ntega amatwi ureke ngusobanurire, sibyo? Sibyo? Ese ni wowe uri kumpemukira. Njye naragiye ndamutabara, urumva? Mwitaho, ndarana nawe mu gisambu, aho ntago wari uhari. Kandi niba unumvishe neza, wumvishe ko avuze ngo mama we yaramubwiye ngo umuntu wese umugirira neza ajya amukunda, amwereka urukundo. Kandi ikindi, Yakini turi inshuti. Rero kuba avuze kuriya ni ibintu bisanzwe, sibyo? Ni nk'uko nawe yakubwira ngo ndagukunda. Rero kuba bimbwiye, ndumva nta kibazo kirimo. Nese uri kumva nta kibazo kirimo? Ikihe se? Niko nyina yamutoje, agomba gushimira akanabwira abantu ko abakunda bitewe n'igikorwa bamukoreye. Ni nk'uko nawe yaza akakubwira ati: "Jenny, wankoreye gutya na gutya, ndagukunda." Si ibintu byumvikana? Kuki se None yabivuga njye? bitumye uza wivumbuye, uri gukungura ahangaha, wirakaje. Urukundo rwakugize ikigoryi, nawe ntuzi niba agukunda. Banza unyumve. Ibyo ngibyo yabivuze muri rusange, aravuga ati: "Mama yarambwiye ngo umuntu wese uzajya unyereka urukundo njye mushimira, muhe urukundo, mubwire ko mukundana, namushimire." Yabanje kubisasira, arambwira ati: "Nese warakoze, nahise ngukunda." Sibyo? Ni None nk'uko ibyo ngibyo ni nabyo ndi kumva. Niyo mpamvu rero yabivuze muri rusange. Nese ngenda byanze, kuki atigeze akubwira se ko muri inshuti, akavuga ko agukunda, ariko ngiye ubona ndi umwana? Ngenda byanze. Kandi ariko bamutoje. None ko atavuze ko muri inshuti, ariko ubwo uri kundebukana, ntabwo nzi gutandukanya abantu bari gukundana. Umva mubwira, ahubwo wowe uraje usare, uraje usare. Mbere y'uko upanika muri uwo mutwe wawe, banza nawe umenye ko agukunda. Uriya ni inosa, nta kintu azi, ni nkubiswi yaribabariye. Icya mbere cye ni ukubona yiririye. Ibyo bintu by'inkundo uri kuza umuzanaho, urabizi ko agukunda, urabizi ko azi urukundo icyo ari cyo. Wabanje ugashishoza rero, ugomba rwose. Mbese reka nkubwire, yego reka ni contrôle, ariko reka nkubwize ukuri: urabizi ko uriya muhungu mukunda, kandi mukunda by'ukuri. Ntuzigere na rimwe unateshwaho na gato amarangamutima yawe ngo akuyobore, ngo akuyoboze kuri uriya muhungu, cyangwa amarangamutima atushe gatoya wumva umutima wawe umukunzeho n'akantu na kamwe, kuko urabizi ko uriya muhungu mukunda. Ntuzigere, ayo magambo mbabona uyumve mu mutwe, ntuzigere n'iri na rimwe ukunda Akini. Inesi ni njye Jenny, Jenny ni njye Jenny mbikubwiye.